Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Mazina nitwa Kamuhanda Jean Bosco. Ndi Mukristo, ndi mwene so muri Kristo Yesu. Amen. Turashimye Imana kuba itwemereye kuboneka ahangaha, kuba yatugiriye icyizere biciye mu bayobozi. Imana ibahe umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana, igice ni icya 8. Turasoma duhereye ku murongo wa 31 kugeza ku murongo wa 36. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana, igice cya 8, umurongo wa 31 kugeza kuri 36. Reka twihute tugereyo dusome. Haranditse ngo, nuko Yesu abwira Abayuda bamwemeye ati, nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri, namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababatura. Baramusubiza bati, ko turi urubyaro rwe rwa Aburahamu, akaba ari ntabwo twigeze na hato tuba imbata z'umuntu wese, none uvugiye iki ngo tuzabaturwa? Yesu arabasubiza ati, nukuri nukuri ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha. Imbata niba mu rugo iteka, ahubwo mwene nyirarwo niwe urugumamo iteka. Nuko umwana naba batura, muzamubatuwe by'ukuri. Yesu ashimwe. Naho ngaho tugarukiye, katwumve icyo Imana ivugana natwe mu ijambo ryayo. Uyu munsi turashaka kumva itandukaniro riri hagati yo kuba umwana no kuba umugaragu. Turaza kureba aho batandukaniye n'iby'umwana aba yemerewe mu rugo n'iby'umugaragu yemerewe. Ndimo gusoma aya magambo nibajije ibintu byinshi. Ntabwo Imana yigize irema abantu kugira ngo babe abagaragu b'abandi. Imana yaremye umuntu kugira ngo abe umwana wayo. Haleluya. Uretse no kuba umwana wayo, yaturemye kugira ngo tube abaragwa. Amen. Natwe Imana yaturemye kugira ngo tube mu isi, kugira ngo idutegeke. Imana yaturemye kugira ngo tube urubyaro rwayo. Nitureba ijye yishima ko turi abana bayo. Haleluya. Kugira ngo tuze kubyumva, turaza kugaruka mu gitabo cy'Itangiriro turebe ku nkomoko yo kurema. Iyo dusomye mu Itangiriro mu gice cya mbere umurongo wa 26, havuga amagambo avuga ngo, reka turebe umuntu ase natwe, agire ishusho yacu. Yesu ashimwe. Reka tuyasome kugira ngo buri muntu wese ayumve neza. Itangiriro igice cya mbere, dusome duhere ku murongo wa 26. Imana iravuga iti, tureme umuntu agire ishusho yacu ase natwe, batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikuruka hasi cyose. Imana iremye umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye.
umugabo n'umugore niko yabaremye. Imana ibahumugisha, Imana yavuga ati mwororoke mugwire kuzura isi, mwimenyereze ibirimo, mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Murumva ko yaremye abantu ikabarema mu ishusho yayo, ikabarema basa nayo, irangije aho kugira ngo ivuge ngo ndabaremye nzabategeka mube munsi y'ibirenge byanjye, ahubwo yavuze ngo mwebwe mbahaye ubutware bwo gutegeka. Nta muntu Imana yaremye kugira ngo abe munsi y'ibirenge by'undi. Yesu ashimwe. Ikintu cyose turaza kureba inkomoko ituma abantu baba bagaragu, ariko uku kuba umugaragu turaza kubona impamvu yaba umugaragu. Ubundi ikintu cyazanye umugaragu cyatangiye mu gice cya gatatu cy'intangiriro, umuntu akimara gukora icyaha yahise atakaza privilege, yahise atakaza uburenganzira, yahise atakaza uburenganzira bwe, atangira kubaho atazi yacyo, atazi niya ubuzima buramuca. Yesu ashimwe. Imana yaremye umuntu kugira ngo yagure ubwami bwayo mu isi. Ijambo ubwami bw'Imana turibona rikunda gukoreshwa cyane mu isezerano rishya, ariko iyo turebye mu itangiriro dusanga ubwami bw'Imana bwari buriho. Dusanga imana ubwami bw'Imana bugabanyije n'ibice bibiri, hari ubwami bw'Imana butagaragara n'ubwami bw'Imana bugaragara. Imana rero ni Imana ituye mu bwami bwayo butagaragara, yishimiye gutuza abantu mu bwami bwayo bugaragara. Haleluya, haleluya, haleluya. Imaze kubatuza mu bwami bugaragara, ndaza kubabwira ikintu cyatumye ubwami bw'Imana tubutakaza, tukaba dutakaje no kuba abana b'Imana, tukaba dutakaje no gusa nayo, tugahita dutakaza n'uburenganzira twari dufite ku Mana. Byose twabitakaje kubera kurya ku giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Icyaha gihita cyinjira mu isi, kimaze kwinjira guhera uwo munsi nibwo Kayini na Abeli bavutse, umwe avuka yabaye umwana, undi avuka ari umugaragu. Ibyo bakoze nibyo byagaragaje ko ari iki? Ari abagaragu. Amagambo twasomye mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana, Yesu yavuze ngo muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababatura. Bahita barekarama ngo ni iki cyo uvuga ngo tuzabaturwa kandi turi urubyaro rwa Aburahamu? Ntitwigize tuba imbata, twebwe turi urubyaro rw'amasezerano. Babivugaga mu buryo bw'umubiri, twebwe ntabwo twigize tuba abagaragu. Yesu arabasubiza ati ntabwo ari ibyo ndimo kuvuga, umuntu wese ukora icyaha uwaba ari imbata, uwaba ari umugaragu. Bisobanuye ngo nubwo waba uri bose uyobora abantu ariko uri imbata y'icyaha, n'ubundi waba uri iki? Waba uri umugaragu, waba uri imbata. Imana nitugire neza cyane. Uyu munsi tuze gutaha buri wese afashe icyemezo cyo kutongera kuba imbata, ahubwo twongere turekarane uburenganzira bwacu, tugaruke mu rugo nk'abana b'Imana. Haleluya. Umuntu akora icyaha, amaze gukora icyaha, urumva, reka dukoreshe
igishushanyo cyo mu isi kugira ngo tuze kubyumva. Dufate igishushanyo cy'ukuntu ibihugu by'i Burayi byakoroneje ibihugu byo muri Afurika. Dufate igishushanyo kivuga ko i Burayi ari mu ijuru, muri Afurika ari mu isi. Nitumara gufata icyo gishushanyo, turavuga yuko abantu bayo niba i Burayi barakoroneje ibihugu byo muri Afurika, ubwo kugira ngo uyobore igihugu bakoroneje uba ufitanye ubumwe n'i Burayi. Icyo gishushanyo nkoresheje kuri muracyumva. Imana nitugire neza cyane. Noneho aba bantu bayobora ibihugu byo muri Afurika, noneho bagomba kuyobora kubera ko bafitanye ubumwe n'i Burayi, kuko i Burayi aribo bagize gute babahaye icyo kigo ubwo buyobozi. Yesu ashimwe. Ni ukuvuga ngo niba ucumuye ku muyobozi mukuru, ubwo utakaje teritwari, ubu utakaje aho wayoboraga. Rwango iyo umuntu niba ari mu isi yaraguhaye ubutware bwo kuyobora ugakora icyaha, uba utakaje ya dominiyo, uba utakaje bwa budahangarwa wahawe. Yesu ashimwe. Ubudahangarwa ufite rero ni ubwo kunesha ibyaha. Ubudahangarwa ufite ni ubwo gutegeka imbaraga z'umwijima. Ubwo budahangarwa twamuhawe n'umuremyi ubwo yaturebaga mu ishusho yayo, akaduhumekeramo umwuka w'ubugingo tukaba ubugingo buzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Bisobanuye ngo nyuma yo gukora icyaha abazaga n'Imana, abari bafite ishusho y'Imana, abari bafite ubutware bwo kuyobora amafi, kuyobora isi, kuyobora ibintu byose, icyaha cyabakubise hasi bahinduka abagaragu. Bya bintu bayoboraga bigira gute bitangira kubayobora. Mu Baheburayo harabivuga havuga ukuntu ubutware twahawe bwo kuyobora, ibyo twahawe kuyobora ahubwo ari byo bisigaye bituyobora. Ariko hakaboneka Yesu waje kugira ngo adusubize bwa butware. Reka tuhasome mu Baheburayo kugira ngo ayo magambo tuze kuyashingiraho twumva uburyo tugomba gusubira kuri ubwo butware. Baheburayo igice cya kabiri turasoma duhere ku murongo wa karindwi. Abaheburayo igice cya kabiri umurongo wa karindwi usome n'umurongo w'umunani n'uw'icyenda. Abaheburayo ni igitabo kiboneka mu Isezerano Rishya, kiba hagati ya Filimoni na Yakobo. Abafite Bibiliya n'izi ni paje 222. Reka dusome. Wamuremye umucishije bugufi, aba hasi y'abamarayika ho hato, wamwambitse ubwiza n'icyubahiro n'ikamba, wamuhaye gutegeka imirimo y'intoki zawe, umuha gutwara ibintu byose ubishyira munsi y'ibirenge bye. Ubwo Imana yamuhaye gutwara ibintu byose ntacyo yasize itakimuhayeho ubutabe, nyamara kugeza ubu ntiturabona ibintu byose bitwarwa nawe. Ahubwo tubona Yesu wacishijwe bugufi akaba hasi y'abamarayika ho hato, tubona ko ari we wambitswe ubwiza n'icyubahiro n'ikamba
babaro urupfu yapfuye kugira ngo kubwo ubuntu bw'Imana asogongere abantu bose urupfu. Nyuma yo gukora icyaha, ibyo twategekaga byaradutegetse, ibyo twayoboraga byaratuyoboye. Kandi impamvu byatuyoboye, umuntu agizwe n'ibice bitatu: igice cy'umubiri, igice cy'ubugingo, n'igice cy'umwuka. Umuntu akimara gukora icyaha, igice cy'umwuka gisabana n'Imana cyahise gipfa. Kikimara gupfa rero, umuntu yabayeho ubuzima bumeze nk'ubwo gukabakaba, ntabwo yarebaga, ntabwo yumvaga. N'uyu munsi umuntu atarizera Yesu aba agikabakaba, aba ashakisha ikintu cyatuma anyurwa ariko ntashobora kukibona, kubera ko igice kibona ahakwiriye kwicara cyangwa agatura akanyurwa ntabwo kiriho. Ariko Imana ishimwe yuko yohereje Yesu kugira ngo asogongere ku mubabaro twagombaga kubabara, kugira ngo nitumwizera tubashe kuzuka muri cya gice cy'umwuka gikabakaba. Iyo kimaze kuzuka, dutangira kubona bwa butware twatakarije muri ntebe. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya. Ariko ibaze nawe, ubaye umuntu ngo ayobore ahantu yarangiza aho kugira ngo agusabe inama akayisaba umwanzi wawe. Ibyo ni byo byabaye kuri Adamu. Adamu Imana yamuhaye teritwari, yamuhaye isi kugira ngo agire gute? Ayiyobore. Nimvuga Adamu, ntukumva Adamu, ujye wumva wowe, ujye wumva njyewe. Imana yaguhaye aho ugomba kuyobora, irangije kubaguha nta ibintu bimaze kugucana, ntiwayigisha inama aho kujya kuyigisha kamere. Utangira kwigira inama. Bereka kuba yaravuganye na Satani, ntiwite kumva Satani. Kandi iyo tuvuze Satani, ubundi abantu bumva bahita bumva ikintu gifite amahembe kimeze gutya, bakumva cy'isura y'umukara gifite ishusho runaka. Mbega Satani ukumva ni ikintu kimeze gutyo? Satani ni ijambo ry'Igiriki risobanura diabolos, mu Cyongereza rivuga devil, umushukanyi, Kinyarwanda umugome, umubeshyi, umwicanyi. None se niba Satani ari umushukanyi, ari umubeshyi, ari umwicanyi, ari umugambanyi, ari umurezi, ayo mazina yose nabi, muri ibyo byose niba ubikora ngo wowe umwana wacyo, bisobanuye ngo iyo tumaze kwizera Kristo tukanesha kamere, muri twebwe tuba tubaye abana b'Imana. Ariko kuba umwana w'Imana si amagambo. Utagaragaza ko umwizera waba ubeshye, kuko n'abadayimoni barizera. Bibiliya iratubwira ngo abadayimoni barizera ngo ndetse bakagira gute? Bagahinda bimishyitsi, kuko Yakobo yanditse. Niba ibyo wizera bitakugaragaraho, urabeshye n'abadayimoni barizera bagahinda bimishyitsi. Ubuzima bwawe niba wizera bugaragaza ubundi papa wawe ukubyara ninde? Niba uvuga kuri umwana w'Imana kandi ugakora ibitandukanye n'iby'abana b'Imana, ntabwo rero uri umwana w'Imana. Uracyari ikintu, uracyari umugaragu, kuko umugaragu aba akiri imbata y'icyaha. Umugaragu hari ibintu aba atemerewe. Umugaragu cyangwa imbata mu rugo, hari ibintu, hari uburenganzira atemererwa, hari ibyumba adashobora kwinjiramo, hari amabanga
yaba badashobora kwakira cyangwa se kumenya. Umugaragu ashobora gukora cyane akaba umwizerwa, iyo amaze kuba umwizerwa ashobora guhembwa cyane, ariko ntabwo byamugira umwana. Hari abantu benshi bazi ko ibintu bakora bizahindura abantu, ariko ntibishoboka. Ikintu gihindura umuntu umwana ni umurimo w'Imana. Wowe niwe uhindura umwana ugatanga ugakora nk'iby'abana. Haleluya. Ntabwo yihakirizwa. Duhe Imana icyubahiro. Uwo uri umwana. Ariko umugaragu byonyine uramutse ubonye ukuntu umugaragu akora n'uko umwana akora, ureba batandukanye. Umugaragu ibyo akora byose biba birimo igihunga, aba ahunguka, aba yikanga. Niyo agiye kurya hari ameza ariraho, hari ayo atariraho. Ariko twebwe turi ubwoko bw'abatambyi, turi abantu ubwoko bw'abantu n'abatambyi, turi ishyanga ryera, abantu Imana yaronse ngo twamamaze ishimwe ry'iyaduhamagaye. Ni iki kigaragaza ko turi abana rero? Ni uko tugomba kuba deconnecte ku kibi. Ese icyo kibi tukinesha gute? Tukinesha biciye mu kwizera ibyo Yesu kuko twasobanukiwe ko mu muntu ukomoka kuri Adamu ntabwo harimo ubushobozi bwo kunesha ikibi. Mu muntu ukomoka kuri Adamu habamo kugerageza, habamo gushaka utuntu twamugira mwiza. Hari ibyo abantu bakunze kwigisha cyane, ariko ndashaka kubabwira ngo uragerageza ukitwa umwana mwiza muri sosiyete, ariko ntabwo uri umwana mwiza mu bwami bw'Imana. Waba umwana mwiza abantu bakakwemera, ukabana n'abantu neza kutiba, ukabana n'abantu neza kuko udatukana, ariko imbuto y'ubwami bw'Imana niba itakurimo ntabwo uzwi mu ijuru. Mu ijuru ntabwo bakuzi. Mu ijuru bazi umuntu uhavuka. Haleluya. Ntacyo yakoze kugira ngo ahinduke umwana, ahubwo yasobanukiwe ko ari mubi, yizera uwahakumurogota ahita iherezo ku muntu wa kera, havuka ubushya warerewe kwera no gukira. Haleluya. Imana nitugire neza cyane. Abantu bose Bibiliya iravuga ngo bakoze icyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Bibiliya y'Ikinyarwanda ivuga ngo abantu bose bakoze ibyaha, ariko izindi verisiyo zo ziravuga ngo bakoze icyaha kubera ko ni inkomoko yacyo kuri Adamu. Bakoze icyaha abantu bose hatavuyemo n'umwe, ni abanyabyaha. Abantu bose ni abagaragu. Abantu bose kuko gukora icyaha batakaje teritwari bahawe n'Imana, batakaje umurage, babaye abagambanyi mu buryo bw'umwuka. Imana yashakaga kwaka ubwami bwayo mu isi kugira ngo nizajya itubera ibone ubwami bwayo mu isi, birangira ubwami tubugambaniye kubera icyaha. Ariko Imana ifata icyemezo iravuga ati ngomba kuzana umwana wanjye agacungura isi, abamwizera bakagaruka ku giti cy'ubugingo, bakagaruka mu bwami, bakagaruka kuba abaraganwa na Kristo. Ndashima Imana ko Yesu ataraza
hari abandi bamuhishuriwe ataraza. Haleluya, haleluya. Yesu ataraza, Bibiliya itubwira ngo Abeli yarizeye atamba igitambo kiremerwa. Haleluya. Abeli yarabimenye, Enoki arabimenya, Noa arabimenya, Aburahamu arabimenya, ba Isaka, ba Yakobo, ba Yosefu, ba Mose, ba Aroni, Bibiliya ivuga ngo abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe muri ko babirebaga biri kure ngo bakabyishimira ngo bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira. Bapfuye bategereje ko Yesu azaza. Haleluya. Ibyo ni byo byari ibyasezeranijwe. Imana ishimwe ko bapfuye atari abagaragu, bapfuye ari abana mu rugo. Basogongeye imigisha y'indogota usaba gutaraza. Haleluya. Basogongeye imwe mu mpano zidasanzwe zitwa ubuntu bwa Kristo. Barasogongera gutaraza, barabyishimira usaba gutaraza. Amen. Nahoze nsoma Zaburi 110. Dawidi, reka tuyisome murebe ukuntu Dawidi nawe yasogongeyeho. Uyu munsi turataha tutakiri abagaragu, ahubwo turi abana mu rugo. Yesu ashimwe. Zaburi 110 turasoma uhereye ku murongo wa kane. Aranditse ngo Uwiteka arahiye ntazivuguruza ati uri umutambyi iteka mu buryo bwa Melikisedeki. Yesu ashimwe. Urebye igihe Melikisedeki Aburahamu yaboneye, ukareba hagati ya Aburahamu na Dawidi imyaka yari ishize, uhita ubona yuko uyu mugabo Dawidi nawe yari yarasogongeye ku byiza by'ijuru ikababwira n'uyu munsi nubwo Yesu yaje ntushobora kumubona utamuhishuriye. N'uyu munsi nubwo yabaye i Gologota akaba amaze imyaka irenga ibihumbi bibiri apfuye ayahabwa akazuka, ntabwo wamuboneshwa nuko byarangiye. Ahubwo uyu munsi nabwo ukeneye kongera kumuhishurirwa kugira ngo uve mu mubare w'abagaragu ujye mu mubare w'abana b'Imana. Ni nkawe nabwira Imana ngo n'uyu munsi ujye kuguhishurirwa. Haleluya. Uyu munsi wongera ugira icyifuzo ngo ndumva nshaka kuguhishurirwa, kubera ko n'uguhishurirwa urava mu leta y'ubugaragu ujye mu leta yo kuba umwana, kandi si ukuba umwana gusa, uraba n'umurago. Haleluya. Ako mwari muzi ko kuba umwana ari kimwe no kuba umurago ari ikindi, biratandukanye. Kuko umwana ashobora kuba ari umwana uvuka, umwana uvuka nawe ni umwana, w'imyaka icumi nawe ni umwana, w'imyaka cumi n'itanu ni umwana. Rero uzaragwa n'umwana ukuze. Haleluya, haleluya, haleluya. Rero Pawulo yaravuze ngo twe turi abana turi n'abaragwa, bivuga ngo turi abana bakuze, ntabwo turi abana batimona. Abana bo muri Kristo Yesu babaragwa ni babandi wahereza teritwari bakayiyobora. Ariko ndivuga teritwari nko kumva ibyo mu isi mujye mwumva mu mwuka. Yesu ashimwe. Haleluya.
ndashaka kubabwira ngo turabaraganwa na Kristo. Ibyo Yesu yahawe natwe nibyo twahawe. N'ubuntu bugeretse ku bundi. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Rero ndashaka kubabwira ngo ntabwo tukiri abagaragu. Yesu yaravuze ngo umwana nabo batura muzaba mubatuwe by'ukuri. Kiriya gice urakomeza ukagisoma ugasanga bajya impaka cyane. Twebwe ntabwo twigeze tuba abagaragu. Ndetse Aburahamu ni data. Yesu yaravuze ati oya, iyo Aburahamu aba papa wawe ntabwo muba mushaka kunyica. Tao yawe ubwo ntabwo muri Aburahamu ahubwo muri abaso Satani. Kuko ni wowe kera wabaye umwica. Buriya rero tuvuze kwica abantu bahita bumva ari icyaha gikomeye ugahita twumva nta muntu wagikora. Yesu yaravuze ngo umuntu mu mutima we niyifuriza undi kibi azaba amwishe. Bisobanuye ngo umuntu ashobora kuba ari hano ari umwicanyi, Imana yajya imureba ikamubona ari umwicanyi. Ariko Imana ishimwe yuko amaraso ya Yesu atweze kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere, amaraso arakiza. Haleluya. Isaha ku yindi umurimo w'igorogota ubukora. Isaha ku yindi itorero riba ribyara. Kandi itorero riracyakeneye abantu baza binjira. Imana nitugire neza cyane. Rero Adamu yagambaniye teritwari yari yahawe kuyobora yitwa isi. Nikubwo Imana yayoboraga mu ijuru, Adamu akayobora mu isi. Amen. Uyu munsi Imana yaguhaye ubutware, Imana iyoboye mu ijuru, wowe uyobore mu isi. Ntabwo yakuremye kugira ngo umugaragu, yakuremye kugira ngo uyobore. Turimo turabyumva. None si urebye ibintu ukora ngo uyobora cyangwa urayobora. Icyo kibazo cyisubiza. Ntimuze kujya mu mubiri ngo mwumve ubuyobozi busanzwe. No. Wowe muri wowe, wowe uri teritwari. Haleluya. Wowe uri teritwari igizwe n'ibihugu byinshi ndetse. Kuko muri wowe harimo umubiri, harimo ubugingo, harimo umwuka. Mu gice cy'ubugingo harimo utundi turere. Harimo amarangamutima, harimo ubwenge, harimo ubushake. Ubwo si uturere se? Mu marangamutima ubwayo agize n'uduce 27. Habamo agahinda, harimo ibyishimo, harimo ibintu byinshi. Ubwo si urumva wowe utagizwe n'igihugu cyose, ahubwo ugizwe n'isi yose. Ugenda uramushya. Haleluya. Ugenda uramushya.
n'abayobozi ese bayobora iki bariyobora mbega ubuyobozi bwabo ntabwo Satani abufiteho urutare ntabwo icyaha kibufiteho urutare ahubwo abo bantu kubera ko bemereye Imana ni abana b'Imana bayoborwa n'umwuka aho bajya ni mu bwami bw'Imana Yesu ashimwe ndashaka kubabwira rero ni ibyo Imana ishaka Imana ishaka ko tuba batware mu bwami bw'Imana ishaka ko uyu munsi utagira ibindi bintu bigutwaza igitugu ahubwo uyu munsi ukwiriye gupfukama ukabwira Imana ngo ndashaka kumenya icyo ushaka haleluya ndashaka kumenya icyo ushaka nurangiza kukimenya ntabwo undi muntu azaza kukubwira icyo ukora kandi umwuka w'Imana yakubwiye ikindi kintu ukora icyakora abahuza n'umwuka muzabona ariko abadahuza n'umwuka bazaba banzi bawe kubera ko ibyo bazagutegeka uzasanga bihabanye n'ukuri ariko nubwo utazi icyo Imana yaguhamagariye cyangwa se ibyo ishaka gukora ari Satani azajya azakugoresha ari abantu bazaza bakugoreshe nawe ubwawe uziyobora wikoreshe nabi ubuzima bwawe buzaba ari akavuyo ariko nuba waramaze kuba umwana w'Imana uzayishurwa umenye icyo ukwiriye gukora kandi kizaba icy'umumaro ari nacyo waremewe Yesu ashimwe haleluya haleluya rero ntabwo tukiri abagaragu turi abana Pawulo yandikira Abakorinto yarababwiye ngo twebwe turabaraganwa na Kristo Yesu ashimwe nako ni mu Baroma ikindi yavuze ngo twebwe tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo ndetse ngo bisa n'aho Imana yinginga abantu ibingingira muri twe iyi igiye kwinginga abantu ishaka abantu bamaze kuba umwe na yo ikinginga abantu iciye muri abo amen uyu munsi utari abana batoranyije mu bantu iri bucemo ijya kwinginga abantu haleluya nijya kwinginga abantu inyure muri wowe turi intumwa mu cyimbo cya Kristo iryo ni ijambo risobanura ngo turi ambasaderi turi ambasadazi mu isi turi abambasaderi niba turi abambasaderi mu isi Imana yaduhaye aho dukwiriye kugaragaza umucyo wayo tukayimenyekanisha neza haleluya tukayivuga neza tukavuga ubwami bw'Imana mu isi amen ntabwo igihugu gishobora kukugira ambasaderi kitakuzi ntigishobora kukugira ambasaderi utemeranya nacyo nticyakugira ambasaderi utari inshuti cyangwa se utari inshuti y'abenegihugu yakugira ntibakugira ambasaderi udafite ubwenegihugu muri icyo gihugu Yesu ashimwe wambwa niba ugiye kuba ambasaderi ubugande n'umunyarwanda usabwe kuba ufite ubwenegihugu bw'u Rwanda kugira ngo ambasaderi ikindi gihugu amen ikindi niba Imana iguhaye kuba umwambasaderi mu isi otorite uba ufite ni otorite y'ijuru ntabwo ari otorite yo mu isi ubutware ufite ubuhabwa na data ibiguturuka n'ibitunda ambasaderi n'ibituruka mu ijuru kuko niho bamwohereje ijuru iyo ryamwohereje rero naryo rikwiriye kumutunga haleluya mpamvu Pawulo yandikira Abafilipi yarabwiye ngo ariko iwacu bo ni mu ijuru niho dutegereje umukiza bazavuge tuba mu isi ariko twe ambasade yacu iba mu isi ariko ubundi iwacu ni hehe ni mu ijuru none se niba uri umwambasaderi w'Imana mu isi kandi ugatangira ugakora ibitandukanye n'iby'ijuru uzakatirwa kuko uzaba uri umugambanyi amategeko yo mu isi avuga ko umuntu wagambaniye igihugu arahanwa bikomeye siko biri
igihano rero mu isi batanga ku muntu wagambaniye igihugu nicyo gihano Imana yahaye Adamu kubera ko yagambaniye aho yagombaga kubera ambasaderi igihano yahawe no kwirukanwa mu ngobyi yirukanwe mu ngobyi ajya kuzerera Imana ishyiramo abakerubi bafite inkota bahora bazenguruka kugira ngo atagaruka bivuga ngo ibyo Imana yakuremye bitabikoze Imana imufata nk'umugambanyi kubera ko uwateze amatwi umwanzi Adamu yateze amatwi Satani yumva amabwiriza birangira Imana ibonye yuko ibyo yamuremeye atari byo akora rero dusabye kumenya ibyo Imana yaturemye tukabihagararaho neza twisobanukirwe umenye ko uri umuntu w'agaciro mu maso y'Imana kandi uri umuntu mugari cyane muri wowe harimo ibice byinshi ibyo bice byose kubiyobora nta handi hantu wakora imbaraga zo kubiyobora uretse guhanga amaso ku musaraba hanze amaso ku musaraba Yesu aguha imbaraga Yesu aguha ubutwari Yesu aguha ubushobozi ubwo bushobozi rero nta handi tububonera ni uko umuntu wa kera apfa akazuka ufite ubwo butwari ntabwo Yesu aza gufata kamere ngo ayihe ubushobozi bwo kunesha icyaha nta n'ubwo aza gufata kamere ngo ayisinzirize ngo noneho uhakanguke indi nta kintu kamere igira cyiza Yesu icyamuzanye ni ugushyiraho iherezo kamere akavuka umuntu mushya uwo muntu mushya rero waremewe gukiranuka no kwera nta bintu nta ibyo ngibyo yarebewe n'ibyakora haleluya umuntu wavutse ubwa kabiri kugira urukundo ni otomatike ntabwo ari umuntu asengera umuntu wavutse ubwa kabiri kwizera si ibintu asengera ni otomatike kuko ni ibintu Imana yaremye haleluya imbuto z'umwuka uwo mwanya ziraza kuko uwavutse ubwa kabiri abafite ako karebangingo abafite icyo gice uko ugenda usangira ubuzima na Kristo mu ijambo ry'Imana mu bihe byo gusenga niko izo ugenda ukura mu bice bigaragaza kamere y'ubumana amen Imana nitugire neza cyane ntabwo rero turi abagaragu nta nubwo turi imbata turi abana b'Imana turi abaraganwa na Kristo ndetse turi intumwa mu cyimbo cya Kristo turi abambasaderi mu isi Imana iyo turebye itubona nk'abantu yatumye mu isi kugira ngo tugaragaze ishusho yayo tugaragaze kamere yayo tugaragaze ubuzima bw'ubumana tugaragaze imbaraga zayo biciye mu mpano z'umwuka we ndetse Pawulo yaravuze ngo turi n'impumuro nziza ya Kristo ni ukuvuga ngo dukwiriye kugaragaza ubwiza bw'Imana biciye mu murimo Yesu yakoze ku musaraba dukwiriye gukomeza kwizera turimo gusoza nagira ngo mbabwire ngo buri muntu uwo ari we wese amenye ko ubwe uri igihugu ku giti cyawe byonyine kwiyobora biragoye kuko ibikugize ntabwo we wakwiyobora udafite Yesu ntabwo bishoboka ntabwo wagoragoza ngo bikunde ababyeyi bakurera bakakurera mu ndangagaciro zabo ukaba umwana mwiza ariko kuba umuragwa w'amasezerano kuba umuragwa w'umwana w'imana bisaba ko wizera Kristo Kristo niwe uza agashyira iherezo ku buzima bwa kera akarema ubuzima bushya Imana nitugerereza cyane Yesu ashimwe haleluya haleluya ibyo ni byo Imana ishakaho ishaka ko tuba abana b'Imana kandi tukaba abaraganwa na Kristo noneho ku iherezo rya byose tukazabona ko twishimiye ibyo Yesu yakoze ku musaraba
hari abantu bategereje kuzabyishimira ariko ngo bageze mu ijuru, ariko siko kuri. Ibyiza byo mu ijuru dutangira kubyenjoyinga tukiri hano mu isi. Umusaraba w'Umwami Yesu iyo tumaze kuwizera, tukizera gupfa no guhamba no kuzuka kwa Kristo, dutangira kugabana imwe mu migisha iva mu ijuru. Kandi iyo migisha itandukanye na ya yindi Yakobo yari afite y'amatungo cyangwa se ibyo mu isi. Ni umugisha uruta indi yose wo kubaho ubuzima bunezereza Imana, ubuzima bwo guhora turi intumwa mu cyimbo cya Kristo, ubuzima bwo guhora Imana itureba ikabona ko ibyo yaturemeye ari byo tugenderamo ntiyicuze icyatumye itureba. Reka dusenge Imana duhaguruke, dusenge Imana tubwire Imana abakiri mu buzima bw'ubugaragu, ubuzima bw'ububata bongere bizere Yesu Kristo wahambwe akazuka, uwo ngo ni we waguhindurira ubwo buzima. Ntabwo imyitwarire y'umuntu ishobora kumuhindurira ubuzima uretse kwizera Kristo ko yapfuye agahambwa akazuka kubw'ibyaha byacu.